Nshuti bakunzi ba Patrice TV, nongeye kubasuhuza bifuriza amahoro y'Imana. Njyewe ndi Fabrice Muhire, umunyamakuru wa Patrice TV. Ndi hano kugira ngo mbagezeho ibyabaye ku munsi w'ejo. Ku itariki 7 hari habaye press conference, inama n'abanyamakuru muri Hilltop Hotel. Inama ikaba yari iri gutegura ibijyanye n'iserukiramuco rya comedy, akaba ari kandi nanone iserukiramuco ryateguwe na Lion's Dream. Akaba irimo abanyarwenya bagiye batandukanye, ndetse nkwibutsa yuko hatumiwe n'umunyarwenya umenyerewe mu gihugu cya Nigeria, aka Ntakirutimana. Ubwo nyivugana ati Ntakirutimana mwabumenye, akaba ari Dr. Kingsley, akaba ari umunyarwenya uzaba uri muri Iwacu Summer Comedy Festival izabera hariya I Gikondo kuri Expo Ground ku itariki ya 9, ni ku munsi w'ejo. Nkwibutsa kandi yateye inkunga na Jespo Tour Limited, akaba ari kampani izana ikanacuruza ikinyobwa cya Flow, ikaba ikora ibinyobwa bigiye bitandukanye harimo Flow, Lady Flow, akaba ariho na Yellow Flow, ndetse na Flow 58. Akaba ari ibinyobwa bimeze neza, nta sukari yengerwamo, biba bikoranye ubuhanga buhanitse cyane. Akaba ari inzoga ya Organic Beer. Nibutsa kandi ko imwe muri zino nzoga Lady Flow ariyo yahawe n'igihembo ejo bundi mu minsi yashize na Karisimbi. Mwungire yuko Jispo nayo izaba ihari muri kiriya gitaramo. Uwaba wifuza rwose kuzagwa azaze yitwaje amafaranga menshi cyane, ibintu bizaba bimeze neza. Igitaramo cyo ni ku munsi w'ejo ku itariki ya 9 hariya kuri Expo Ground, hazaba hari abanyarwenya batandukanye, ndetse n'uyu nguyu Dr. Kingsley. Ushaka kugura tike yawe wabikora kano kanya kuko iminsi yagiye. iwacucomedy.com ukoresha iyo website, hari amatike atandukanye bitewe n'ubushobozi ugiye ufite, uzagura iyo ushatse. Natwe nka Patrice TV tuzaba tuhakubereye kugira ngo twereke bimwe mu byagize igitaramo, ndetse na Jespo izagufasha gukomeza kurongerwa na gahunda zizaba zihari. Si ibyo gusa kandi, kuri uyu munsi ku itariki 8 nabwo dukomeje kugenda twamamaza igitaramo kizabera ejo, aho twari turi muri gare ya Nyanza, abaturarwanda bagenda muri bisi. Turi kugenda tubasobanurira ibijyanye n'igitaramo cy'ejo, ndetse tunabasobanurira Jespo Tour Limited, ndetse n'ikinyobwa cya Flow. Turi kumwe n'abakozi ba Jespo bagenda basobanurira abanyarwanda ikinyobwa cya Flow, ndetse banasobanura igitaramo cy'ejo ko kizaba kimeze. Abanyarwenya nabo barahari mu rwego rwo kumenyekanisha igitaramo gihari ejo. Wowe utega bisi, ndetse nawe wabibona ku ma social media yawe, ndizera yuko ufite amakuru ahagije cyane n'abatari kuyamenya turi kugenda tuyabasangiza. Nitwa Nkundumukiza Edras, nshinzwe ibikorwa by'ubucuruzi muri Jespo Tour Limited. Jespo Tour Limited niyo yateye inkunga Iwacu Summer Comedy Festival. Iki gikorwa cya none kibera muri bisi ni ikibanziriza ikizaba ejo, aho abanyarwanda bazahura n'abanyarwenya benshi banyuranye, harimo n'umunyamahanga uzwi w'ikirangirire witwa Kingsley, Dr. Kingsley, cyangwa se Dr. Ntakirutimana. Uyu munsi rero icyo twifuje ni ukugira ngo abanyarwanda bari kugenda muri bisi nabo tubasangize igikorwa cyo guseka, kwishima, ariko tunabamenyeshe ko hari inzoga yitwa Flow, inzoga y'umwimerere, inzoga organike, inzoga itaba mu isukari, itongerwa mu isukari, itagira n'ikinyabutabire icyo ari cyo cyose kiyibamo, kugira ngo abatarayisoma bamenye ko iyo nzoga ihaba. Noneho ariko ejo izaba ihari ku bwinshi muri Expo Ground, azaba igikorwa gisoza ibyo tumazemo iminsi bya Iwacu Summer Comedy Festival. Ubu iyi linye turimo ni linye igiye mu mujyi, mu kanya abagenzi baragira umwanya wo gusobanurirwa iby'iyi nzoga n'itandukaniro bya Flow Organic n'izindi nzoga, ubwiza bwayo n'uburyohe bwayo.